umwana w'imyaka ubwo ntabwo ari umwana, umukobwa w'imyaka 40 ategereje umugabo. Noneho bakagukurura bakaguha bimwe mu bigaragaza koko bitashoboka, bakakubwira ariko se tureke kubesha, uwo musore uri gusengera wari gusengera umukobwa w'imyaka 40, uri gusengera umugabo umusore, we isengesho rye ritandukanye n'ibyo uri gusengera. Ese Imana isubize ndi? Ariko wowe nuwanga guceceka nk'uko Bartimayo yanze, Yesu ari buhindukire narangiza kubwire ngo mumuhamagare. Uza abantu yatumye babandi bamubwiye ngo ceceka, niba bagiye kumuhagurutsa bamubwira tugende, yaguhamagaje aragushaka, tugende aragushaka. Niba bamuzanye abo bagucecekeshe nibo bazakuzana. Hallelujah. Navuze ngo hallelujah. Hallelujah. Nitwa Yves. Ikindi ndi umwana wo muri urugo, ibindi ntabwo ari ngombwa, turabisangiye benshi. Ibyo nibyo byangombwa byaminduye bingira uwo ndiwe n'uwo mbikiwe kuba we. Ibindi naho byose nabikomeye birimo. Muramfasha, mfite igihe gitoya kandi mfite message nshaka ko wumva. Umbabarire, akazi kawe karoroshye, uniza amatwi. Ubu niba kuvuga byakunanira, kuniza amatwi iminota mike. Turasoma muri Luka ibice 10, ibice 10 murongo wa 38. Nuko bakigenda bajya mu kirorero, umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe. Uwo yari afite mwene se witwaga Mariya, yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye. Ariko Marita yari yahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana. Aho bigeze aramwegera aramubaza ati, databuja, nibikubabaje yuko mwene data yamariye imirimo, wamubwiye akamfasha? Umwami Yesu aramusubiza ati, Marita, Marita, uriganyira wirusha muri byinshi, ariko ngombwa ni kimwe, kandi Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa. Amen. Ijambo ry'uyu munsi ni ijambo nifuza ko wumva nkuko natangiye mbivuga. Ariko mbere yuko nanjye reka mbabaze, nirengagije abashitsi abatari abashitsi, intego y'umwaka muri Hope in Jesus Ministries ni iyihe? Uyu mwaka ni iyihe? Nayo tuzi nakaga. Iyo mawe akanya rero ko kubwiriza, hari ikintu kimwe nize byajyaga bingora kumenya icyo mbwira abantu, bikamvuma, kugeza igihe Imana yaje kumishurira ko biroroshye, iba yarabitanze. Hari intego Imana ibifite ku itorero buri mwaka. Rero iyo mbonye amahirwe, ni amahirwe yo gusunika abantu kugera kuri ya ntego. Hasigaye iminsi mike ngo uku kwezi turimo kurangira, nta nubwo muzi intego y'umwaka. Okay, muri uyu mwaka mu buryo bw'umwuka murifuza kugera ikibazo? Okay, mfite igihe gitoya. Amen. Mwabyumvishe inyigisho yanjye y'uyu munsi, kuko nje niko mbyizera. Hari icyo Imana iba yashize mu mubyeyi wacu, mbonero no kumushimira kuba yamaye umwanya. Hari abavuze ngo ubundi ni risk, ufata umuntu nkanjye ukamutereka ahantu abantu bari bumwumve, ni risk. Hari ibintu uba wirengagije byinshi. Hari abantu bakahagarara hano bakahamerita kabisa,
ariko ibyo ukabyirengagiza ni risike. Yesu ashimwe cyane. Inyigisho turi buganire uyu munsi ni ijambo rivuga ngo kwegera biruta gutegura. Mu magambo, kwegera Imana biruta kubanza gukorera Imana. Benshi dukorera Imana ariko turi kure y'Imana. Benshi tuvugira Imana ariko turi kure y'Imana. Mbese tuvuga ibyande? Ni ikibazo. Ndagira ngo rero mumfashe, mfite imirongo ndagenda nyivuga, hanyuma wowe uze kwirifaringaho ujye kwisoma. Hari icyo bitwaye. Imana imfashe cyane kugira ngo iki gihe ngikoreshe neza, nikimbera impfabusa. Mu myigishirize hari akanya nge nita ngo ni akanya ko kubanza kwishaka. Iyo ugeze hano biragora kwitumira iki kirere ngo ugihagararemo, bisaba kubanza kwishaka. Rero iyo ufite igihe gitoya, hari igihe uhera muri uko kwishaka ukibura, igihe kikarangira ukiri mu butayu ucishaka. Bitandukanye n'igihe ufite igihe kinini. Iyo ufite igihe kinini ugira umwanya wo kwishaka, bikabanza bikakunanira, ariko kubw'igihe ukageraho ukajya muri pozisiyo bigakunda. Ariko iyo udafite igihe nkanjye, Imana imfashe ninze kwishaka naza kwibura nimutana icyo nabagana. Twasomye inkuru itangaje, ni inkuru Mariya yakira Yesu Kristo mu rugo iwe. Ndagira ngo nkubwire ikintu kimwe, kwakira Yesu ntabwo byari ibintu byoroshye. Kuko kwakira Yesu biravuze ngo ugiye kwakira abantu 70 babigishwa, muri aho harimo 12, hari n'abandi bagendaga ku buzima bwa Yesu bashaka kumenya amakuru kugira ngo babone uko bamurega, abigishwa n'abafarisayo ndetse n'abanyamakuru aribo banditse. Kuko Yesu yari umusitari kandi bamushakaho impamvu zose zishoboka ngo babone uko bamugusha, babone uko bamukura mu nzira. Rero kwakira Yesu ntabwo byari ibintu bisanzwe. Nimwumva rero Marita ataka nugira ngo yaritakishaga, yari yahuye n'umuruho. Ibaze kwakira abo bagabo biriwe bishwe n'inzara, bakeneye ibiryo byawe. Nimwumva rero ahindukiye kuri Mariya akamubwira ngo ariko bimeze bitakajya gutakira Yesu, nugira ngo yaritakishaga, yari yahuye n'akazi. Yesu ashimwe cyane. Mwijambo mumbabarire mbabwira akantu, ijambo kwegera ni ijambo rikomeye. Turi muri systeme n'imikorere y'isi aho bari kubaka systeme umuntu abe yegeranye na mugenzi we. Izi telefone na social media tugira ni izituma mwohereza message mu masegonda 30 cyangwa 3 ukaba wayisubije nkaho twicaranye. Ni systeme yo gutuma abantu begerana. Turi no mu gihugu aho abayobozi bashishikarizwa kumanuka bagasanga abaturage bakabegera. Ndagira ngo wumve uburemere buri mu kwegera. Ninkubwira kwegera Imana ntugire ngo ni ibintu byoroshye. Ngiye kwiruka mvuga inyungu 5 ziri mu kwegera Imana. Wenda abandi bazavuga uburyo umuntu yegera Imana, ariko mbaze ngutera inzara ube wakegera Imana. Ikintu cya mbere, kwegera Imana biduha gusa nayo. Mbivuze nabi. Kwegera Imana bituma usa nayo. Reka mbisubiremo. Bituma udasa nawe, bituma udasa nkaho wavutse, aho wakuriye, aho watuye, aho wize, ugasa n'Imana. Reka rero mbabwira akaga twagize. Turi mu gihe kugira ngo umuntu amenye ko ufite Yesu cyangwa ubwiriza umuntu Yesu, ubanza kubumbura akanwa. Iyo ni version ishaje. Reka mbisubiremo. Turi mu isi aho abantu kugira ngo yumve Yesu ari ukuba wavuze. Hari ahantu uzanyura nubona umwanya wo guhagarara ngo babwire Yesu, kandi nuzi neza ko aho hantu uzahagaruka. Hari igihe uzacamo nibe ngombwa kusubira inyuma, usubire wongere uhure n'ababana. Hari abantu twiganye uyu munsi none nitukiri kumwe nabo. Hari abantu twanyuze mu muhanda nitwongeye guhura. Ariko mva ikizatuma ubu butumwa tubwiriza bworoha. Umunsi uzemera gusa na Yesu, waca mu nzira bakabona Yesu. Mbere yuko umubwira, hari utazemera ko umubwira ariko azabona. Nimutegereza aho muzabwira muzababura.
hari abadashaka kubyumva ariko amaso yabo arareba. Nibabona Yesu bazamwemera. Nibabona Yesu ngo azagira gute? Bazamwemera. Nibabona Yesu bazamwemera. Bazabona ko atandukanye na kwa se wabo, kwa nyina wabo. Babona isura nshasha y'ubumana, bifuze kwirukanka inyuma ya Yesu. Ikibazo mfite muri ibi bihe bya nyuma nuko abantu basigaye bahisha Yesu. Baramuhisha. Kubera iki? Uhura naye kuwa mbere ubundi nta kirara nta gisambo kiba mu nzu y'Imana. Oya. Niyo ufite ikibazo uri umusinzi cyangwa uri iki turagusohora. Mwabonye umuntu twasohoye. Kubera iki? Nta gisambo kiba mu nzu y'Imana. Nta musinzi uba mu nzu y'Imana. Ariko bitavuze ngo bicaye mu nzu y'Imana nibasinda. Ariko umusinzi uzamubonera ihangane bigere kuwa mbere mu kazi. Huzuye abajura ariko ku cyumweru barasinze. Kubera iki? Bazi kwihindura, bazi kubika Yesu ku cyumweru. Bati turakubitsa nkuko tubikiza Bibiliya. Tuzongera tugutore ku cyumweru. Bakigira muri gahunda ntago. Ariko nuko abantu badasa na Yesu. Usa na Yesu ni wamubika. Ntabwo wamuhisha. Petero yigeze umunsi umwe gushaka kumuhisha. Umunsi Yesu bamufashe. Petero yagendaga ngo aho arenga ariho atunguka. Noneho umugore umwe araza ambwira ariko wowe uri umunyagalilaya sha. Wowe wari uri kumwe nawe. Ageze hirya ngo arahunze. Uri umunyagalilaya wari uri kumwe nawe. Kubera iki? Yesu babanye yari muri we. Amusa ntabwo wamuhisha. Ni wamubesha. Umugore utaruzi Yesu yaramubonye avuga ati wowe usa nuriya. Mwebwe muhisha Yesu. Mubika ute? Bikunda bite? Ukahisha Yesu ukamubika ntabwo bishoboka. Cyera najyaga ngira ikibazo ariko si ikibazo. Ahantu hose nageraga cyera nyiri muto nasaga na papa 100%. Ahantu hose ngeze umwana wa Damiye. Nje ntabwo banze ariko bazi data. Babona rero isura ya data umwana wa Damiye. Najya umwana wa Damiye. Noneho sinamusiga. Nubwo nabikundaga ariko sinari kumusiga. Kuko aho njya hose ndasa nawe. Abakristo basa n'Imana biva mu kwegera Imana. Mwegera Imana muzasa nayo. Mwegera Imana muzasa nayo. Mumbabarire nihute. Umunsi umwe Mose yarazamutse. Yari amaze kuhajya. Ibyo ninjye wabibari ushobora nawe kubibara. Yari amaze kuzamuka inshuro zirenze 5. Ajya ku musozi Isiyoni i Horebu. Aramanu. Ntabwo yari azi ko ari kurabagirana. Uzantu bambwiye ko ari kurabagirana. N'abantu ngo baramubonye baratinya baramuhunga. Baravuga ngo usa n'Imana. Gusa kwawe n'Imana si wowe uzabitubwira. Tuzakubona tubyibwira. Icyakabiri kwegera Imana bizana ubusabane. Kwegera Imana bizana ubusabane. Reka mbabwire icyo bita ubusabane. Kwegera Imana kansubire mu kwegera ni Imana bizana ubusabane. Reka mbabwira akantu. Twese turabana b'Imana kandi ni byiza. Imana irabyemera. Reka mbere ku ijambo, hari ijambo Imana yabwiye Aburahamu mu gice cy'Itangiriro 18:17. Iramubwira ngo iravuga ngo irabyibwira. Iravuga ngo mbese hari ikintu nakora nabibwiye umwana wanjye. Nabibwiye Aburahamu. Murumva icyo kintu? Hari icyo nahisha umwana wanjye. Abantu benshi dufite amaraso. Turabana b'Imana ariko nta busabane bw'Imana dufite. Kambabwira ikintu gitangaje. Uyu munsi wa none nshobora kutumvikana na data. Nkambwira ati rero cyangwa nawe akabimbwira. Nkambwira ati ngiye mu byanjye.
cyangwa nkamubera ikirara nkamunanira, bikaba ngombwa ko dutandukana. Aho yajya hose, mu gihugu yajyamo, aho nanjye najya hose, azaguma ari data by'amaraso. Ariko umunsi inzara izanyica, nzatinya kujya kumusaba, kubera iki? Ndacyafite amaraso ariko natakaje ubusabane. Abantu benshi mwatakaje ubusabane, ariko muri abana b'Imana mu izina. Iyo mwicaye mu rusengero barabibita, ariko kuko nta busabane. Iyo wegereye Imana wakura ubusabane. Ubusabane buraremereye kurenza rimwe na rimwe n'amaraso. Kubera iki? Uwo mufitanye ubusabane ntacyo utamuha. Imana imfashe mwongere musubizwe ubusabane. Ubusabane buzava he? Muri inyigisho y'umwaka tugenderamo. Uyu yari umwaka iyo tutahumiriza twari kugira ububyutse buteye ubwoba, kuko iyo wegera Imana niko urushaho kuyikunda. Uko urushaho kuyikunda niko umuriro w'Imana waka mwinshi muri wowe. Kwegera Imana bizana ubusabane. Witakaza ubusabane. Icya gatatu, iyo wegereye Imana hari umwambaro utakaza, hari ikintu utakaza. Ibi mbigendera ku mugabo bita Barutimayo. Mu minsi ya nyuma y'ubuzima bwa Yesu, Yesu yasubiye i Yerusalemu. Mu nzira agiye Yerusalemu aciye Yeriko. Aciye Yeriko hari umugabo. Uwo mugabo yari umugabo wicaye ku kabaraza amaze imyaka myinshi ari impumyi atabona. Ngo ariko yumva amakuru nk'ayo uyu munsi ndi kubabwira. Yumva amakuru ngo Yesu ari mu nzira ari kuza. Aratangira arasakuza. Arasakuza. Yesu umwana wa Dawidi nabara. Yesu umwana wa Dawidi nabara. Yesu anyuraho. Ndaza kubabwira ikintu cyatumye Yesu amunyuraho. Yesu anyuraho rikomereza. Hari abagabo benshi Yesu yagendanaga n'abantu benshi, batangira kumucecesha ko se wacecetse. Uravuga ibiki wowe? Ceceka. Yesu arangije arahindukira aravuga ngo mumuhamagare. Yesu yategereje igihe babanje kumucecekesha, wakanga agakoresha ihame ryo kwinginga. Ntabwo mubyumvisha. Yesu yategereje ihame ryo kubanza akareka bakamucecekesha, wagahitamo kwanga guceceka. Hari ibintu uyu munsi wa none sinzi biri kugucecekesha. Urashaka kwegera Imana ariko bikagucecekesha. Uregera Imana. Mumbabare gutanga urugero niba ntacyo bibatwaye. Uri umwana w'umusore, uri umwana w'umukobwa. Reka mbishyire cyane ku mukobwa mumfashe, ntacyo bitwaye. Uri umwana w'umukobwa ugejeje imyaka 40, ngutegereje umugabo. Uwo mugabo ibyo rimwe na rimwe n'uri kubyibwira cyangwa inshuti zawe nizo ziri kubikubwira. Umwana w'imyaka ubwo ntabwo ari umwana. Umukobwa w'imyaka 40 ategereje umugabo. Noneho bakagukurura bakaguha bimwe mu bigaragaza koko bitashoboka. Bakakubwira ariko se tureke kubesha. Uwo musore uri gusengera, wari gusengera umukobwa w'imyaka 40. Uri gusengera umugabo, umusore. We isengesho rye ritandukanye n'ibyo uri gusengera. Ese Imana isubize ndi? Ariko wowe nuwanga guceceka nk'uko Barutimayo yanze. Yesu ari buhindukire. Yesu ari buhindukire. Narangiza kubwire ngo mumuhamagare. Uza abantu yatumye babandi bamubwiye ngo ceceka. Niba bagiye kumuhagurutsa bamubwira tugende. Yaguhamagaje. Aragushaka. Tugende. Aragushaka. Niba bamuzanye, aba bagucecekesha nibo bazakuzana. Icya kabiri, nkunda gutanga urugero kugira ngo ubyisanishe. Barutimayo yaragiye ariko urahari ubyumve. Uri gushaka akazi kandi koko uragashaka, ntugashaka. Uragashaka. Ugeze mu biro runaka by'umuntu runaka, komeye runaka,
arakubwira ngo iyi contract turayisinyira muri hoteli runaka. Icyambere wenda ibyo ugiye gukora si business ya hoteli, turajya muri hoteli gushaka iki, ariko ukabyanga kuko uzi icyo Satani ashaka, ugataha ukajya gutera inkuru abantu. Uyu munsi nahuye n'umuntu ni shitani igenda, ukagira ngo bari bugufashe bakumve, bakagwenda uri ikiguye. None se utegereje uwo Yesu wawe umunsi azaza ku isi agashinga kampani akaguha akazi? Ibintu biba rimwe bikarangira, ukabona akazi, ukabona kontra, bisaba iki? Ariko ndagira ngo ayo majwi yacecekeshe Yesu mukanya araza kugira ngo mumuhamagare. Reka nihute. Icyakane, narindi kuvuga mwabyi, nizere ko mutabyibagiwe, kwegera Imana bizana kwiyambura. Narimbi kwiyambura, hari ibintu wiyambura. Iyo usomye neza iki gice cya Mariko 10:46-52, ngo yumvishe muhamagaye, uzi ikintu yakoze? Ngo agenda yirukanka, ngo akuramo ikote rye. Nujya ubona umuntu ukabona aracyafite amakote y'ubujura, ubusambanyi, ububeshi, biki, ujye ubanza umubaza ikibazo, wari wamwegera? Kuko iyo wegereye Yesu ni automatique hari ibintu wiyambura, kuko hari ibyo ugiye kwa. Hari ibintu wiyambura kuko aba ari ibyo ugiye. Niwegera Yesu, izi ntambara abashumba bacu urwo bari mureke kwiba, mureke ubusambanyi, ibyo ni ibintu biri automatique ku muntu wamwegereye. Kaniruke. Icyakane, kwegera Imana bizana kuzuzwa. Subiramo ngo kuzuzwa. Muri Yohana ibice 4:1 kugeza ku 4, ngo ariko unywa amazi nzamuha nazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Yesu ajya Samariya mu mudugudu bita Sukari. Ahageze ahasanga umugore yari ari kuvoma amazi. Arangije atangirana ikiganiro. Yesu ni umuhanga, umva akantu yatangiranye nako, wamaye amazi. Ntabwo Yesu yari anyotewe, yari akeneye ubuzima bwe. Wamaye amazi. Arangije aramubwira, atangira kuzana ibyo bapfa Abasamariya n'Abayuda. Azamubwira ati ibyo iyo wagize amahirwe yo kwegera Imana ibyo urabisiga. Hari ibintu bidafite umumaro utakaza. Icyagoye umugore nuko atari yabanza kwiyambura, ariko Yesu amubwira nta kibazo ndi bukuzuza. Amubwira ngo ni uwamenye, iyo ubumenye ugusabye amazi wari kuyamage nkaguha y'ubugingo utazigera wongera kunyotera. Muzi ko abantu barasa neza, abantu bariye, abantu bafite imirimo myiza, ariko bari empty mu mutima. Bari empty, ntabwo babyemera. Yesu byaramubwiye kugira ngo yemeze uyu mugore, reka ufite inyota. Yabanjije kumucisha mu buhanuzi ngo amwereke ko ari indushi, kugira ngo abyumve, kuko abantu ntabwo yemerwa ko afite inyota. Yesu aramubwira ngo urashonje, uri empty muri wowe. Abantu benshi bari empty, niyo mpamvu bishakira inzira, bakishakira ibimogi kugira ngo barebe icyakuzura aha hantu. Njyamo ndakubwira abantu ngo hari icobo Imana yasize mu mutima wawe, ntabwo certificate niyo yaba ivuye Harvard, ntabwo wayisesekamo ngo wuzure. Ntabwo niyo washaka umugabo umeze utugashaka umugore umeze gute, iyo atari Yesu wicaye ugumana ubu emptiness bwawe. Baguma rero aguma ari empty, ahubwo kugira ngo asa nk'ukavaringa byibuze kimwe cy'akabiri cy'icyobo, ahubwo akayenga icyobo bari kucyongera. Niyo wava ijambo addiction ndakeka harimo ijambo ribanza ngo kongera, kugira ngo uri kuzura kumva uri kumeneka. Abantu benshi bibesha kukuzura kandi bari kumeneka. Niyo mpamvu bakomeza babinywa, abajya mu magore bakakomeza babajyamo,
barashaka kuzura bakageza aho bibica. Kubera iki? Barashaka icyabuzuza. Hari icyobo cyuzuzwa na Yesu. Egera Yesu, egera Yesu. Sigaje iminota mike. Egera Yesu uzuzuzwa. Icyagatanu, kwegera Imana bizana gukira. Gukira. Reka mbisubiremo. Kwegera Imana bizana gukira. Ndiruka mbabwira uburwayi bune bukomeye bumarwa no kwegera Imana. Yesu umunsi umwe yigeze gukora ubutumwa bwiza ajya he, kuko Kaperinaumu yari nka santere cyangwa headquarter, araharenga ajya kubwiriza hirya no hino. Umunsi rero agarutse bamenya ko yaje. Aho yakoreraga baruzurana baba benshi. Abantu bane bari bafite ingobyi y'umurwayi baje babona babura inzira, kuko bari barasobanukiwe imbaraga ziri mu kwegera Imana, bari barasobanukiwe inyungu ziri kwegera Imana. Bashaka indi nzira ubundi aho isi itagenye inzira. Mu by'ukuri inzira ziba kuri porotayi no ku miryango, ariko nta nzira iba kuri ruvu. Hari inzira iba hano. Uwo muntu amanukiyemo hano ntitwakumirwa. Ariko kuko basobanukiwe inyungu zo kwegera Imana, baravuga ngo nta nzira tutacamo ariko tukegera Yesu. Baca hejuru ku mabati basambura ibyari biriyo, baramanuka. Yesu ababonye aranezerwa. Ntabyo yababwiye ariko ndabizi byari mu mutima we. Aravuga ati kabisa aba bantu bazi ibanga arimo kunyegera. Arangije bamanutse, uzi ijambo rya mbere yaramubwiye, ubu ndi kuvuga uburwayi bwa mbere. Uburwayi bwa mbere ni icyaha. Iyo wegereye Yesu cyaha kirashira. Nibyo navugaga na mbere. Amanutse, Yesu ijambo yamubwiye ngo ibyaha byawe birababariwe. Mbere yuko mukiza ubumuga bw'uburwayi, mbere yuko mukiza kuba amaguru yadakora, yabanjije amukiza icyaha. Mwe murashaka gukira ubukene mbere yuko mukira icyaha. Murashaka gukira indwara zo mu mubiri mbere yuko mukira izica ubugingo. Iyo wegereye Yesu agukiza icyaha. Igihe ugifite icyaha, ukicaranye icyaha, ukigendera muri iyo modoka nziza ariko wicaye ku cyaha, kwicara muri ofisi nziza ucicayeho, ntabwo uregera Yesu. Icya kabiri, uburwayi bwa kabiri Yesu agukiza, ndi kurangiza mumfashe, ni uburwayi bwita identity. Indangamimerere, indangamuntu. Okay, indangamuntu. Ntabwo tuvuga turadukarita dufite. Indangamuntu, kamere, identity, uriwe. Abantu benshi iyo ugiye kubabaza icyo bari cyo, akubwira ibyo afite, akubwira amashuri afite, akubwira abo bahuye n'abati naganiriye na kanaka, tinahuye na kanaka, niza aya mashuri. Abantu baracitiranya abo bari n'ibyo bafite. Ntabwo wowe uri icyo ufite, kuko na mbere yo kubona icyo ufite wari uriwe. Niyo mpamvu natangiye mbabwira, njyewe mfite Yesu, hano akaba ariho mu rugo. Iyo niyo identity. Ibindi byose byiyongeraho ntabwo bihindura icyo ndicyo. Iyo Yesu wahuye nawe rero akubwira uriwe. Iyo wahuye na Yesu akubwira uriwe. Icya gatatu asigaye kimwe, ubwoba. Iyo wegereye Yesu ubwoba burashira. Umunsi umwe Yesu yarambutse ajya arenga inyanja y'i Galilaya ajya higa. Aha niho yagaburiye abantu 5,000. Noneho
arangije kubagabura asezereye abantu ashaka kujya ku musozi gusenga, ariko abwira abigishwa be mwe mufate ubwato mugende. Agiye gusenga aragaruka aramanuka, amanutse asanga bagiye, kandi arebye imbere asanga bari guhura n'umuraba. Yesu yitiza amazi ayagendaho nk'ugenda ku butaka. Petero amubonye, abonye amafiyeri bifite, arambwira ati waretse nanjye nkaza. Yesu aramwinda amubwira ati gwino. Petero araza, akiri kuza abona imiraba, akura amaso kuri Yesu, areba imiraba, aragwa ararohama. Reka mbabwire icyo ibyo bivuze. Igihe cyose uzakura amaso kuri Yesu ukayerekeza kuri ya message nyirinzu yakubwiye ngo usigaje iminsi 2 ngo gusohore, ugasubiza inyuma ukajya kureba aho wasize certificate yuko warangije yatoye umugezi, ukayireba hahita haza ubwo. Reka noneho nkubaze, amaso yawe ari kubiki? Amaso yawe yaba ari kuri ko abana bawe bagiye kubirukana mu ishuri, ubwoba buzaza. Nicyo kishe Petero, gukura amaso kuri Yesu akayerekeza ku bibazo. Benshi mwarorohamye nuko mutara. Kubera iki? Amaso mwayakuye kuri Yesu, mutewe ubwoba nizo ngabo zibateye, mufite ubwoba. Ikisigaje nuko umuganga ataremera ko wapfa, ariko ufite ubwoba. Icyakane ndangirijeho ubuyobozi. Kansubiremo ubuyobozi. Iyo Yesu akwegereye yongera akiha ubuyobozi. Yesu yasenze isengesho rikomeye, njya ngitaho cyane nkavuga mano ume kuryumva. Yaravuze ngo reka ubwami bwawe buze. Apana ubwami bwa Ive, apana ubwami bwande kanaka mu rugo rwe, apana ubwami bwa kanaka mu kigo runaka. Ubwami bw'Imana buze, ubwami bw'Imana buze. Niwongera ugafata ubuyobozi ukabusubiza uko byakagombye kuba ari ubw'Imana, ibibazo byinshi uhura nabyo byashira. Ariko uracyashaka kuyobora, uracyashaka kwitwara, uracyashaka kwigenga, uracyumva urakomeye wakiyobora. Uracyashaka kwihitiramo. Nanjye narakuze reka nihitiremo. Igihe bamitiyemo nanjye reka nihitiremo. Cyeka ko impamvu Imana iha abantu guhitamo no kugira ngo rimwe na rimwe bigire ku makosa bakora, basubize ibintu mu buryo. Ugerageze wiyobore utsindwe, usubireyo utsindwe, ejo utsindwe, kugeza igihe uzavuga ko se ubundi Bibiliya ivuga ko bwami bwari ubwandi. Nusubira kuri cyaci gaterura ubwami bwose ukambwira ati nibyari byaye kuva kera nuko nabikwibye. Uzakira. Mwakoze cyane. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
musabire imbaraga, amavuta, kurindwa, gukomezwa n'Imana, ubwenge bw'Imana bukomeze bumwomeho. Uwiteka akomeza murinde ku manywa na nijoro mu izina rya Yesu. Amen. Tungare dukomere Imana amashyi menshi ku bw'ijambo ryayo.